Yesu yubahwe ibihe byose, Imana ihabwe icyubahiro. Shalom ahantu uri, shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom shalom, ndagushuhuje igihugu cyose uherereyemo, shalom. Karibu dusenge, zinduka usenge, byuka usenge. Njye wumva kuri mikoro ndi Mame Benezeri. Reka dusome Zaburi 105 umurongo wa 3 kugera ku wa 4. Haravuga ngo mwirate izina rye ryera, imitima y'abashaka Uwiteka yishime. Mushake Uwiteka n'imbaraga ze, mushake mu maso he iteka ryose. Amen. Amen. Mwirate izina rye ryera, imitima y'abashaka Uwiteka yishime. Mushake Uwiteka n'imbaraga ze, mushake mu maso he iteka ryose. Amen. Imana ishimwe. Ndagira ngo dushimire Imana, twirate izina rye ryera. Uryirate, urisingize, urishyire hejuru, utereza haleluya kubw'izina rya Yesu Kristo. Ngo mwirate izina rye ryera. Biravuga ngo mu isi no mu ijuru nta rindi zina twaha abantu bakirizwamo uretse izina rya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Iri zina rya Yesu ni izina ryiza, ni izina rikomeye, ni izina ry'ububasha, ni izina tuvuga abadayimoni bagahunga. Haleluya. Ubwo kandi twatangiye no kurisingiza, twatangiye. Ni izina rishoboye, ni izina rinyeganyeza ibitare bikariduka, ni izina twambara tukaryitwikiriza, tukaritwikiriza umutwe wacu, igihimba n'amaguru n'amaboko, tukaritwikiriza mu mwuka wacu. Ni izina ryera, ni izina utasanga ahandi, ni izina ribatura. Yesu Kristo wazutse, ndavuga Yesu wazutse. Abandi ba Yesu barapfa ntibazuke, abandi ba Yesu nababwiye ngo hariho Yesu uba muri ya kipe yo mu Bwongereza, hariho Yesu muri Bibiliya iravuga ngo bari Yesu, hariho ba Yesu benshi. Niyo mpamvu Yesu Kristo tuvuga uyu wacu, bavuga ngo Yesu w'i Nazareti, bakavuga uwo ari we, bivuga ngo ni uwo Yesu tuvuga. Iryo zina rya Yesu Kristo, bongeraho Kristo. Abandi barapfuye ntibazuka, abandi barapfuye baherayo, n'abandi nuko. Haleluya. Ariko uyu Yesu yarapfuye arazuka, ni muzima, niwe mfura mu bazutse. Haleluya. Kandi natwe aratuzura, twebwe abari bapfuye tuzize ibyaha byacu. Uyu Yesu, iri zina riratangaje. Iri zina iyo turivuze ikuzimu barahungabana, iri zina iyo turivuze imiyaga irahunga, iri zina iyo turivuze abadayimoni bariruka, iri zina iyo turivuze haboneka ubundi bushobozi n'izindi mbaraga. Izina rya Yesu turaryirata, ni izina riryoshye, ni izina rishoboye, ni izina ribashije. Turaryirata, ni izina dukenyera, ni izina tugendana, ni izina dufataho, ni izina. Haleluya. Haleluya. Twahawe ni kado nziza. Haleluya. Turashima Imana yaduhaye iri zina, turashima Imana yabyujurije byose muri iri zina. Ni izina dusengeramo, ni izina. Haleluya, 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 ryiza, rishoboye. Haleluya. Imana ishimwe. Ni izina. Haleluya, haleluya, riryoshye. Nimuze mbabwire iby'izina, izina ry'umucunguzi wanjye, izina rya Yesu, izina ry'umucunguzi wacu. Haleluya. Ngo imitima y'abashaka Uwiteka yishime. Ukaba ushaka Uwiteka, ishime mu Uwiteka. Nta yindi nzira uretse Kristo. Ngo ubonye Yesu aba yabonye Imana, aba yabonye Uwiteka, Imana yacu Adonai El Shaddai. Ufite Kristo aba afite Imana muri we. Haleluya. Ngo niwe nzira n'ukuri itugeza kuri Data. Hashimwe Yesu, hashimwe Yesu twahawe, hashimwe izina rya Yesu dukirizwamo. Ngo mushake Uwiteka n'imbaraga ze. Haleluya. Turamushaka,
duciye muri Yesu, turamushaka, dukora ibyo Yesu ashaka, turamushaka, twubaha icyo avuze, turamushaka, twihana, dukoresha amaraso ya Yesu, turamushaka, dusenga, turamushaka mu ijambo rye, kandi turashaka ngo mushake mu maso he iteka ryose, dushake mu maso he. Haleluya, dushake mu maso he. Haleluya, dushake mu maso he. Haleluya, haleluya, haleluya. Wabonye Imana bagahuza amaso, ni ukuvuga ngo n'amaboko y'Imana uba wayafashe, uba byose. Haleluya. Uwiteka ntiyakureba ngo agusige gutyo gusa. Uwiteka ntiwamubona ngo ugume uko waje. Uwiteka ntiwamubona ngo abirangize gutyo gusa. Iyo akurebye amenya ko ufite agahinda, iyo akurebye amenya ko wishimye, iyo akurebye amenya ko ufite ibikuruhije, yakurebye amenya ko uboshye, yakurebye amenya ko bakuboheye, yakurebye amenya imiruho ugendana, yakurebye abona intege nke ufite, yakurebye amenya aho tunanirirwa. Iyo yaturebye umwami natwe tukamureba, biravuga ngo bamurebyeho bavirwa n'umucyo, amenya ko tukiri mu mwijima, uwo mwijima akawudukuramo, akadusukira umucyo w'itangaza. Haleluya. Niyo mpamvu gushaka mu maso y'Imana haruta ibindi byose. Washaka ikiganza cy'Imana nibyo kikagukorera. Washakayo, haleluya, nibyo. Ariko ibyiza mushake mu maso he, habumbiyemo byose. Mu maso he harimo byose. Mu maso ye hazanamo gukiranuka, mu maso ye hazanamo kujijuka, mu maso ye hazanamo n'ibindi byose wari ukeneye. Imana ishimwe cyane ko mu maso he, urabona iyo urebanye n'umuntu mu mbonyi ubasha kwibona. Iyo urebanye n'umuntu ubibona mu jisho rye, biduhita twibona abo turi bo. Iyo turebanye na Data twibona abo turi bo, tukamenya ngo Data arashaka iki, arashaka ko duhinduka haha, arashaka ko duhagarara gutya, arashaka ko tugenda gutya. Reka ndekeraho, iri jambo ni rigari cyane, warivugaho byinshi. Reka tumushimire, twamaze kwirata izina rye. Reka dushimire Yesu watwemeye akemera ko izina rye turihabwa, turikoresha, akemera ko twitangira n'urukundo rukomeye, kandi yaratugaragaje muri byose. Yesu ndagushimiye, wa munyembaraga we, shimwa mwami, himbazwa. Igitondo tuzindutse twirata izina ryawe, igitondo tuzindutse tuvuga gukomera kwawe, imbaraga zawe zibumbire mu izina ryawe. Turagushimiye Uwiteka we, turasenze, imbaraga zawe zongere zigaragare bundi bushya. Haleluya. Tubashishe dukore dushaka mu maso hawe, tubashishe dukiranuke dushaka mu maso hawe, tubishoboze ibyo dushaka dushyiremo no mu maso hawe, tugire inyota yo kukubona. Haleluya. Tukubone mwami. Ega nitukubona turahinduka, tukubonere mu ijambo ryawe, tukubonere mu byo utubwira, tukubone mwami, maso yacu ahumuke, haveho ubuhumyi, tukubone. Haleluya. Ntawakubonye ngasigara uko yari ameze. Turagushimiye mwami, ndagushimiye gitare cyanjye. Izina ryawe ni iry'icyubahiro. Uyu munsi mushyize mu biganza byawe, myemerera uganze. Izina rya Yesu nditwikirije uyu munsi, buri masaha y'uyu munsi, ibyo utasizeho biveho mu izina rya Yesu, bimenagurike. Yesu Kristo, kandi ndasenze imitima yacu inezerwe, twibuke imirimo wadukoreye, twishime, utunezeze, suka ibyishimo mu mitima y'abantu, tugirire neza mwami. Haleluya. Urakoze Yesu. Uwiteka turakwirata, turirata izina ryawe ryera, imitima yacu yakiriye ibyishimo. Haleluya. kuko ari uduhaye kwishima mwami. Uwiteka uyu munsi utumurikishize mu maso hawe, kandi imbaraga zawe zirusheho gukora, zikore mu mibiri yacu, zikore mu miryango yacu, zikore mu bacu n'ibyacu, zikore mu ngo zacu, zikore aho dusengera, zikore mu byumba by'amasengesho dusengeramo, zikore kuri buri saha y'uyu munsi kubw'icyubahiro cyawe. Urakoze Yesu kuba twihaye, urakoze Yesu
ko ntacyo wasize, kandi ku buntu icyubahiro kibi cyawe. Uwiteka ubane na buri wese, gusenga kwacu k'uyu munsi kukubera umubavu guhumurira, wakira amashimwe uyu munsi w'icyumweru, umva aho bagusingiza hose, izina ryawe rishimwe. Urakoze gitare. Amen, amen. Haleluya, haleluya, haleluya.